ntabwo babarika cyakoze uramutse uhageze wabasha kubabara nabwo bikugoye ariko nyine uko bazaba bangana kose ikingezi no muziki mwiza ni ibintu bazaba batanga gafata ubuhanga n'ubumenyi none umeritse kugira kan Kigali nsanga barimo baragura parking nase byagenze bite nkora Nyange za Mariya ngo bujye gukora hano igitaramo nta nubwo bari bazi ko ndirimba muri kwa Nyange za Mariya Nyange za Mariya buziye gukora hano igitaramo nabwo ni donc ni kuvuga ngo Kigali yose ubuzima bwahagaze abimukira bava mu ntara bazi Kigali barimo bariyongera zari tukazi gutwara abantu benshi ko hano Nyange za Mariya mbere na mbere kubayibamo n'abayibayemo n'umuryango mwiza wishimira ariko umuryango ufite intego n'inshingano zo kuririmba no gufasha abakristo gusenga muri Kiliziya Gatolika ibyo tukabikora umunsi ku munsi nizo nshingano zacu umunsi ku munsi ariko kandi tugafata party cyangwa se ngiye kuvuga ngo tugaheza inguni ariko na magambo mabi tukibanda cyane ku butumwa bwa Bikira Mariya ariko njye mbona bigoranye kugira ngo ubone umuziki diva oya ninda bure ku mubyaze telefone nkuko yabikoze mu bukwe kana n'ubundi urumva hari ukuntu mubyaye byatuma abandi babyeyi bari nko muri salle akabaho ubutumwa bakabusohoza bakagenda babusakaza ukabona diva yabonetse oya mise mbyumva buri mubyeyi Bikira Mariya azakora igitangaza muri la concert kuko ndi kumva imeze neza nk'ubukwe bw'ikana urumva Nyange za Mariya ni mukababare kana Mariya tuzamusanga tuzamubona kandi tube mu rumuri tube mu boyanjoye bashize agahinda. Nshuti bakunzi ba Emipro Media abakunzi ba Kiliziya Gatolika ndetse n'abakunzi b'ukuri Emipro Media aho kuri kutagira isoni abari mu Rwanda ndetse n'abari muri diaspora Kristo Yezu akuzwe imihigo irakomeje ubu ngubu turi muri Catholic Church Entertainment ariko muri context y'umuziki murabizi ko tugenda tuganira n'abahanzi batandukanye ndetse batandukanye ku giti cyabo ndetse n'amakorari cyane cyane aba president kuri uno mwanya rero ndi kumwe na president wa korari Inyange za Mariya korari Inyange za Mariya twese turayizi turayikunda igitugezaho ibintu buri gihe bidufitiye ama surprise hari surprise mu Kinyarwanda harya babyita gutera babyita niba ari udushya ni nko gutungurana ihora idutungura ubu rero ndi kumwe na president wayo reka tumwakire tumuhe umwanya dusuhuze undi tuganire neza Emisava umugoroba mwiza bakoze cyane kunyakira kuri Emipro Media aho kuri kutagira isoni aho kuri kutagira isoni ariko nibyo Korase buriya kirenze iki duhobere neza tukumve tugufiringe urumva ni ubwa mbere tukwakiriye kuri Emipro Media abakunzi abanyamuryango bayo bakunda amadetaye nyine bakakumenya neza okay ikiza cyane nuko abantu ba umuryango wa Emipro Media usanga n'ubundi ni umuryango uri online ariko kandi n'ubundi physically duhorana mu makonseri duhorana mu misa duhorana mu bitaramo bya Kiliziya wabivuze neza nitwe Jide tuyishime niyo mazina yanjye ndi umuyobozi wa korali Nyange za Mariya abenshi uvuze ko hari Nyange za Mariya wumva ntabana
wumva Niyitegeka Charles koko nyine n'abakurambere baba baratangiye ibintu tukaza natwe tuje gukomerezaho no gushyiraho itafari ryacu. Yego niyo mazina yanjye Chorale n'Inyange za Mariya, umuryango ni Kiliziya Gatolika. Yego Perezida, yenda tutavuze ibintu byinshi cyane, watubwira neza kuko Inyange za Mariya yenda nubwo abantu babizi harabazi iryo zina n'indimbo zanyu, ariko Inyange za Mariya mu magambo make, description d'Arotaille dans l'espace, kwa kundi twabyize mu ishuri. D'Arotaille dans l'espace, in time and space. Description Chorale Inyange za Mariya ni iki nyine, bivuze iki mu gihe n'ahantu? Chorale Inyange za Mariya mbere na mbere ku bayibamo n'abayibayemo ni umuryango mwiza wishimira, ariko umuryango ufite intego n'inshingano zo kuririmba no gufasha abakristo gusenga muri Kiliziya Gatolika. Ibyo tukabikora umunsi ku munsi, nizo nshingano zacu umunsi ku munsi. Ariko kandi tugafata parti cyangwa se ngiye kuvuga ngo tugaheza inguni, ariko na magambo mabi. Tukibanda cyane ku butumwa bwa Bikira Mariya, tukabasira uko ibyo tuvuga nka 60% haba harimo Bikira Mariya. Yego Inyange za Mariya ni Chorale navuga ko imaze kuba nini, kuko twatangiye muri 97 kugera ubu ngubu ni igihe kinini. Ikibikwerekana nkuko umuntu wo muri 97 turirimbana ubu ngubu arakuhereza ifoto yagasanga ko ari tangira iri umujene nkatwe, ariko ugasanga nyine imvi zabaye uruyenzi, nicyo cyita ubu yarakutse amenyo. Ugasanga yinashobora kuba kiriwe, ugasanga kabisa yazanye imvi, icyo gihita kikwereka ko Chorale ari nkuru. Ubwo rero ni Chorale yatangiriye hariya mu Gitega, yari umuryango remezo, bakajya baririmba bigeze aho ku Saint Michel bagize karansi y'amakorali. Padiri basaba ko bajya kuririmba kugira ngo bakuvure icyo cyo cy'amakorali. Abaririmbye barabishobora, babishobora bwa none se niki izina Chorale kuki mutarifata? Uwo muryango remezo witwaga Kinyange, witwaga Kinyange. Noneho Padiri ahera ahita avuga ati ni byiza ko mwitwa Inyange za Mariya, dore ko umuntu asa n'inyange koko, kuko bari bambaye imyenda y'ubururu n'umweru. Nari kukubaza impamvu Inyange ubundi tuzi ko ari bimwe mu biguruka, mu nyamaswa ziguruka, ariko nakanyamaswa keza cyane kaba gasa neza, gasa ubururu n'umweru, gasa neza cyane. Nyine iyo abantu basa neza cyane cyane bafite ibara ry'umweru ryiganje, nyine muri culture yacu y'Abanyarwanda rero ngombe gutunyange twiza naho ngaho. Ubwo rero bari basa n'utunyange pe, bambaye neza umweru n'ubururu, kandi bavura mu muryango remezo wa Kinyange. Aravuga ati ubundi kuki mutakwitwa Inyange za Mariya? Bahita bumva ibyo bintu nyine Roho Mutagatifu bivuze, abivugira muri Padiri, agaho bati nta kundi twabigenza, reka twitwe Inyange za Mariya. Abahera aho nyine urumva ari umuryango remezo, ariko bagira ishyaka ryinshi n'imbaraga nyinshi zo kubaka nyine iryo zina, kugeraho ubu ngubu mu Rwanda umuntu wese winjiye muri Kiliziya ubwira ngo Inyange za Mariya agahita yumva ibyo ari byo. Yego abise bita bumva Inyange za Mariya bagahita babyibukiraho. Ubwo ariko uzi kuvunagura ndakwemeye. Kera hari ukuntu nyine batubwiraga ngo ukoresha igihe neza, uyu mwariko ngo uvunagure uvuge mu magambo make summarize. Ubwo utubwiye uko mwavutse, utubwira na etymology aho izina Inyange zaturutse. Yego noneho muri uko kuba Inyange za Mariya kwanyu, batubwiye ko mukunda gukora ku buryo ibyo mukora byose biba birimo umubyeyi Bikira Mariya cyane pe. Uje mu misa yacu ahita byumva kuki aba bantu bibanda kuri Bikira Mariya. Uje muri concert yacu ahita byumva kuki abantu bibanda kuri Bikira Mariya, kubera ko uramutse udakunda Bikira Mariya uhita utwanga. Icyiza kirimo nuko nta muntu utamukundira umubyeyi. Perezida, noneho ubwo ni ibiki bifatika bigaragaza bishimangira koko ubwo bunyange bwanyu bwa Bikira Mariya, ibikorwa bifatika mwagezeho waratira abandi bishimangira ko muri Inyange koko?
ku buryo byakurura n'abandi nabo bakifuza kuba inyange. ni ukuvuga ngo inshingano zacu dusangiye n'andi makorali ni ukogeza ubutumwa muri kiliziya gatolika. ni ukuvuga ngo ntabwo navuga yenda ngo turabikora neza twegeranye n'abandi cyangwa iki, ariko nyine ubikora neza ku rwego urwo ari rwo rwose nubasha gufasha abantu gusenga bakabikora neza, bagahita bafite imitima isukuye. niwogeza ubutumwa bwiza bukagera ku bantu benshi kandi icyarimwe, kandi ndakeka Imana n'umubyeyi Bikira Mariya badushoboza kubikora neza. wabibaza umuntu wagiye mu misa twaririmbye, ashobora kutabigereranya n'ibindi uvuge ngo aba bantu ngo abashyire ku myanya kuko abatari byiza, tuba dukora ubutumwa bumwe akenshi, ariko ataha yishimye, nubwo nyine feelings ziwe atabasha kuzigeranya n'izindi, ariko ataha yishimye. umuntu waje mu gitaramo cyacu ataha yishimye, yumva umutima uruhutse, yabashije gusenga yegeranye n'Imana. kandi noneho ibintu dukora kumwe nakubwiraga ngo bikagera kuri benshi kandi icyarimwe, usanga ibintu dukora bigera kuri tubipimisha nk'imbuga nkoranyambaga, ugasanga dukoze ubutumwa bwiza bw'Imana bwo gukora nk'indirimbo ya Bikira Mariya, tukayishyira kuri YouTube kugira ngo abantu bose ijye ibafasha nibaba barimo kuyumva cyangwa se kuyireba. wajya ugasanga yageze kuri abanyarwanda benshi bayirebye, ari nk'indirimbo dufite yarebwe n'abanyarwanda, bashobora kuba harimo n'abanyamahanga 1.9 ukuvuga ni hafi miliyoni, ni 2 million, haburaho utuntu duke cyane. urumva abo bantu 2 million uramutse ubashyize ahantu nyine muri space, ubona ari abantu benshi cyane. rero kuba warakoze ikintu, kuba warakoze igihangano, abantu bose bakakireba kandi bakagikunda, baravuga ati vraiment kameme hari icyo ndimo ndakora. ubwo rero ibyo bintu bibiri, kuba dufasha umuntu gusenga agataha afite umutima ubwo ni mu misa, yego, cyangwa se dushobora gukora ibintu tukabishyira ahagaragara, abantu bakabikunda ari benshi, bakanakomeza kutubwira ko dukora ibindi. ubwo ni ukuvuga muri tuvuze aho ngaho yenda hari ubutumwa mukora bwa liturujia bisanzwe, none no kuri social media mukanashimangira Papa Francis. hari icyo yavuze mu nyandiko imbere y'uko yitaba Imana, hari inyandiko yanditse avuga ko ubutumwa bugomba kugera kuri periferi urabizi mu Kinyarwanda bivuga nyine ku mpera, ahantu kure hirya. kandi no kuri social media TikTok, iyo tugezeho tubona Inyange za Mariya, twajya kuri Facebook, kandi iyo ubutumwa ubushize hariya ntabwo ushobora kurimita abantu babubona, nubwo ni abantu bose. ni tunasiga iyi si tukagenda, uzasanga ari abandi bantu benshi, nubwo ntabwo dushobora kuvuga ngo iki gihangano dushyize hariya kizarebwa n'abantu bangahe. akoze ko ari byo, kuko iyo muririmbye misa gusa hari muri Saint Michel aba ari abakatolike nyine bayije, muri ko mushyize hari yindi miryango, no kugera ku mpera z'ibihe, kandi ntabwo nta nubwo birobanura. vraiment nigeze kuba shocked nsanga nk'umuyisilamu arimo arumva indirimbo z'Inyange za Mariya, ntabwo aragera mu misa, ariko nyine muzike n'amagambo arimo n'uwo mubyeyi kuntu turimo turamuvuga nyine byamutwaye, yabikunze. aho umubyeyi ninde, nubwo ngende umuyisilamu, ariko umubyeyi nyine nkurikije uko murimo kumuvuga, umubyeyi w'igitangaza yahise amukunda. yego. wow. noneho perezida, hari akantu k'amatsiko tukiri aho ngaho, nigeze natendiga konseri yanyu ndetse n'izo ndirimbo turi kuvuga Inyange za Mariya, mbonamo abajene. ubundi abantu akenshi uko twari tumenyereye wasangaga abantu bakunda Bikira Mariya ari abantu bashaje bari hafi kwitaba Imana cyangwa barwaye cyane, ariko nabonye mu Nyange za Mariya harimo urubyiruko rirwo rwinshi ahubwo kurusha abantu bashaje. ubundi abantu bashaje tumenyereye ko bigira ahantu hari vibe nyine zo nuza mu kabari cyangwa ahantu nyine muri ya madini yateye, ariko mwe mu Nyange za Mariya murabafite benshi ahubwo kurusha abakuru. ni irihe banga mwakoresheje kugira ngo yenda n'abandi ubutumwa bakomeze babukore babarebeyeho? En fait urubyiruko abajene bari muri kohani Inyange za Mariya nka 90%
ya kohari ni ibintu udakunze gusanga mu yandi makohari menshi cyane ni ukuvuga ngo abakuru kuri twebwe abakuru kuri twebwe abavumbuye ibanga ry'uko igihe bazaba batagishoboye kwitabira misa buri munsi igihe bazaba batakibashije kubona umwanya wo gutegura ibitaramo bakeneye abandi bantu bazabikora kugira ngo izina rikomeze ritere imbere kuko umuntu ufite organisation cyangwa se kohani akabona ntabwo nyine nta bajene bayirimo ibiri hafi kurangira so rero bavumbuye iryo banga noneho batangira gukundisha abana bato ibyo bakora harimo na sacrifice ikomeye yo gufata izina ryabo n'ukuntu ari bakuru bakamanura urwego bakisanisha n'abana bakabiyumvamo uyu munsi n'ejo kugira ngo umunsi ukurikiyeho babe bumva nyine ari abantu basa sibyo yani magambo ni nk'aka kuningo jambo yigira umuntu abantu natwe ni ukuvuga ngo kugira babane n'abana babafashe gukura yego imyaka yabo n'ubukuru bwabo n'icibahiro cyabo barabyigomwa kugira ngo babane natwe bato kugira ngo namwe muzamuke mukuri yego babana natwe bato bakatubwira ibintu tukabyumva bakatugira inama tukayumva kugira ubwo nyine bamwe mu bato bashobora gufata n'inshingano zitandukanye muri kohari yego Perezida mu byo umaze kumbwira mwagezeho wambwiye ko mufasha abakristo gusenga cyane cyane mu misa muririmba unatubwira ko hari indirimbo mwakoze muri studio ariko gize uko nyinshi maze gukora zingahe nyinshi cyane ugiye nko kuri YouTube channel yacu usanga indirimbo produit fini indirimbo zirangiye zifite audio nziza harimo izo wakoze na bagenzi baba producer bakoze zifite amashusho meza ugasanga ni indirimbo zirenze nibura 8-9 kandi zakunzwe en fait turashaka gukora iyi concert dufite nibura 12 songs ziri vision zigaragara yego kandi za uploadinze kuri YouTube abantu bazibona chaîne yanyu kuri YouTube yitwa ngo ikiro ko hari Nyange za Maria niko hari Nyange za Maria abatarakora subscribe mushake korari Nyange za Maria kandi iyo umuntu asubscribinze umubyeyi Bikira Maria ahitamo umugisha cyane none rero eji tugize uvuga ko hari n'amakonseri mwakoze mpamvu nagutumiye nuko nabonye ko hari indi konseri muri gutegura nkabona irimo nyine iri kuvibinga no kubaninga nagira ngo yitubwireho ufite ikibazo gihari ibikuba byacitse i Kigali niyo mpamvu donc Nyarugenge sinzi ibintu biri ko habera ndimo kujya ntega abamotari ngasanga bose barimo barirukanga cyane bahinduye speed nise byagenze bite Nyange za Maria ziri gukora igitaramo turimo turirukanga cyane kugira tukara abantu benshi tubona amafaranga tugure udutike bazabona uko babo mu Nyange za Maria noneho meritse kugira kan Kigali nsanga barimo baragura parking nase byagenze bite nkora Nyange za Maria ngo bujye gukora hano igitaramo nta nubwo bari bazi ko n'indirimo muri kwa Nyange za Maria Nyange za Maria buziye gukora hano igitaramo nabwo ni donc ni ukuvuga ngo Kigali yose ubuzima bwahagaze abimukira bava mu ntara bazi Kigali barimo bariyongera zari tukazi gutwara abantu benshi bya hatari yego kugira baze muri concert ubwo niyo mpamvu hari abantu bahoze bari gushaka n'amazu bayavuze ubwo abantu bari kuyacumbikamo kugira ngo twagiye mu gihema kinini bya hatari ufite concert ya mbere twayikoreye muri hotel Sainte Famille yego ariko abantu baza ari benshi cyane tubona ko abantu baradukunze ariko kandi bakoze mu bye Bikira Maria tawuti none niki twakora ubu ngubu batireka tujye kan Kigali tabwira igihema kinini cyane kugira ngo abantu bakunda Bikira Maria bose bazaze bakwiremo yego biyumvire ibyiza by'umubyeyi kandi umubyeyi Bikira Maria arakunzwe cyane ubundi ibara ry'ubururu n'umweru mu Rwanda ni butarayibonye Bikira Maria umubyeyi Bikira Maria yego nayo kipendi yambaye ubururu n'umweru
usanga abanyarwanda tubikunda byahataye cyane. buriya n'umubyeyi wasanga ayikunda ariko uzi ko hari umuntu ugiye tuganira nawe ukunda ibintu bya siporo ambwira ko n'umubyeyi akunda iriya kipe umubyeyi Bikira Mariya. Ibimenyetso bigenda biza ibimenyetso by'ibi. Yego. Perezida tubwire neza ariko urumva uraduteye amatsiko tubwire neza iyo konseri aho izabera n'igihe ni isaha na requirement kugira ngo n'abatarabimenya babimenye. Ntabwo bigoranye cyane kwitabira konseri. Itariki ni itariki ya 10. Urabizi ko dufite assumption ikiza cy'uyu muryango nyine abantu b'Imana. Murabizi ko dufite assumption ku itariki ya 15. Turi kwitegura ijyanwa mu ijoro ry'umubyeyi wacu Bikira Mariya. Ntabwo twapfa kujyayo gutyo gusa. Ni ukuvuga ngo weekend iri imbere ku cyumweru. Ni ngombwa kugira ngo ni ku cyumweru gitaha. Yego. Gikurikira cy'ejo bundi tugiye. Yego. Ni ngombwa kugira ngo umuryango wacu Kiliziya Gatolika duhaguruke twitegure uwo munsi mukuru mwiza. Nta bundi buryo bushoboka bwo kwitegura ibyo birori muri Kiliziya Gatolika. Ubwo nyine ibihugu bidafite inyange za Mariya bakomeze basufure nta kibazo, sibyo? Ariko ubwo babayeho bati abantu badafite inyange za ariko abanyarwanda bafite inyange za Mariya bagura amatike ku itariki ya 10 zakora ka Kigali ni mu gisare kinini byatari ku buryo nta muntu utazajyamo. Abagiye kuri website ya www.ibitaramo.com bagure amatike ni kuva ku 5,000 kugera ku 25,000. Ni kuvuga ngo ushobora kugura tike kubera umwanya ushaka kwicaramo ni kimwe. Ushobora no kugura tike kubera gushyigikira ubutumwa bwa Bikira Mariya. Byose ibyo bintu byose nibigutera kugura tike yawe. Basoza kugura tike yawe imiryango izaba ifunguye guhera saa 10. Guhera saa 10 z'umugoroba ujya ka Kigali haba hari abapolisi bakoza ati bimeze bito babwira inyange za Mariya. Bagagukorera protocole yawe nziza cyane bakagwa n'umupolisi uguherekeza. Abapolisi nabo bakunda umubyeyi Bikira Mariya. Akagwa n'umupolisi uguherekeza kugeza kuri sale. Urumva bakaza tugataramana. Nango amasaha nayo kuva saa 11 kuva saa 10 saa 11 saa 12 igitaramo kizaba cyatangiye. Igitaramo kizaba cyatangiye imitima iyo kwegera Bikira Mariya izaba yageze nk'ubushorishori bw'ijuru. Abantu bishimye baguwe neza kandi barimo barasenga. Hazaba harimo ibintu navuga n'udushya twinshi. Nibyo nari ngiye kukubaza udushya duhari ku buryo ino konseri izabera muri ka Kigali itandukana n'izindi itandukaniyeho n'izindi zabanje muri Sainte Famille n'utuye. Reka nkwereke. Hari igihe tudashobora kuvuga udushya tukaza uwo munsi, sibyo? Yego. Ariko hari igihe ureba nk'inzu runaka ugahita wimagine ibintu biri imbere ukuntu bimeze, sibyo? Ngo biragoye ko nshobora kuvuga udushya uyu munsi ahubwo abantu bazazamo bazatubona. Reka nkwereke ukuntu bazatubona, sibyo? Ikiza cy'uyu muryango twese turabo muri Kiliziya Gatolika tuba tuziranye. Niba nkubwiye ngo concert y'inyange za Mariya kuko abantu benshi bakurikira musique birumvikana yenda ibindi biza bikurikira izindi preparation protocole uko abantu bagaragara uko batwara ibintu biza bikurikira musique. Donc niba nkubwiye ngo maestro cyangwa se conductor wa concert Nzayituriki Gilbert bita wumva lenzi ibintu byinshi shaka kuvuga ku buryo ibyinshi byitega icyo gihe kuko urumva n'umugabo w'umuhanga cyane. Donc n'umugabo Imana yahaye umugisha kugira ngo akore ibintu byayo mw'isi dutuyemo. Donc umuntu wumva iryo zina akaba ati uyu muntu ni uzayobora ibintu bizabera hariya. Ashobora guhita yitega ibitangaza bitabarika Bikira Mariya ashobora kumukorera biciye mu ndirimbo. Bavuga ngo tuzaba dufite abacuranzi umurongo uvuye aha ukagira ahantu harehare cyane. Donc ni ukuvuga ngo ni concert uzareba
backline kuva ku mucuranzi wa mbere kuwa kabiri ujya kuwa gatatu kuwa kane ugakomeza iyo hirya ahantu kure urumva mufite nk'abacuranzi nk'icumi ntabwo babarika cyakoze uramutse uhageze wabasha kubabara nabwo bikugoye ariko nyine uko bazaba bangana kose icy'ingezi no muziki mwiza ni ibintu bazaba batanga ugafata ubuhanga n'ubumenyi bwa honesty niyo nzima okay afite ukuntu acuranga ari n'umu artiste nyine ukagira ngo ibintu ari gucuranga ukumva ari ubwa mbere wabyumva sibyo kandi ari gucuranga indirimbo usanzwe uzi nyine ukumva ni ubwa mbere wabyumva nicyo cyiza cyo kugira ngo umucuranzi acurange n'umu artiste icyarimwe donc ashyiramo innovation indirimbo akayigira nshya yes no ugasanga mu ndirimbo hari ibiboro biba bikubita ku bintu ngo byashyu urumva ari umutipe ibiboro by'ibitempa nibiremereye cyane bimwe nyine byo mu orchestre akomeye cyane ya za Nigeria yo muri Europe ku buryo umuntu acuranga bagufunga amaso bati uyu umucuranzi umwe cyangwa n'abacuranzi batanu ndi kumva iyi instrument ni piano cyangwa harimo n'ibindi bintu byinshi cyane urumva Honore Sengiyumva niwe ndimo kuvuga Honore cyangwa Oreste wageze kuri Honore n'abantu benshi cyane nageze kwa kabiri urumva ntabwo waba ufite abo bantu ngo utekereze ko uza kubona ibintu bibi ntabwo bishoboka harimo abandi bantu manzi ni ofete ubu ni president wa Chorale Bombelge ariko ni umucuranzi mwiza ku Kigali cyangwa oya Bombelge gusa ni umucuranzi mwiza cyane au niveau international hazaba harimo Oscar Nsabimana ni vice president wacu muri Chorale Nyange za Mariya n'abacuranzi beza bya hatari ibaze nawe ufite umudirija mwiza ufite abacuranzi beza ufite abaririmbyi beza no kuvuga ngo kimwe twavugaga cy'urubyiruko tuzaba dufite ko hari y'abajene 50 nibura average y'imyaka 25 no ngo nta bintu byinshi baragira mu mutwe nyine baza kuririmba bavukiye kuririmba ibindi byose bikaza nyuma roho zabo ntabwo zirangirira ego ntabwo bariyandurisha ibyo kurya by'ibwami urumva donc bararirimba gusa ibindi bikaza nyuma ugasanga umuntu araririmba gusa yabona nk'akanya gato k'umutaduki akajya mu kazi akiteza imbere nabwo bigakunda urumva ariko nyine ari umuririmbyi n'abaringi tuzaba dufite bageze kuri 90 urumva ikintu kizabasohokamo ukuntu kingana ufite abacuranzi beza umudirija mwiza au niveau national sibyo none urimo gukorera ahantu heza hafacilita abantu kumva ibintu byiza bari comfortable bicaye neza buriya Kigali ni nk'ahantu hagatatu mu Rwanda nyine heza utekereza ahantu igihugu kivuga ngo reka tujye gukora ibirori byacu hariya numva na ahantu heza turi kumwe n'abantu beza turi ahantu heza noneho na audience tugira amahirwe abantu badukunda abari abantu beza nabo ahubwo tugeze kuri audience umaze kutubwira kudusogongeza donc abaririmbyi bazaba ari beza abacuranzi beza uretse ngoye kunkura tutarava ku bintu byiza ninde muntu uzadirectinga sound recording Mbogo bitwa David ni umuproducer yakoreraga mu Rwanda ariko asigaye akorera muri Kenya kaze turimo tuvugana arimo kumbwira ati nasoje ku booking ati kendege iva Kenya tuje gukora igitaramo ikinyange za Mariya nyina wa Jambo Social Concert wonda muzi yakoze yandi mu yitwa ngo twatoye twatsinze iyo ngiye indirimbo zose za Aline Sana ni ujya azi producing kandi baba ni indirimbo zitari boring akorera ba Kidumo Kibido akorera ba Eddie Kenzo akorera inyange za Mariya ni ko hari dafite izina ryoshye urumva nyine urwego rwa production tuzaba dufite hari abagabo hari yabo mu ishusho batangiye gucaginga ibikamera biremereye bya hatari ibikamera bya rutura barazunguruka ukagira ngo neza habaye match yari Madrid urumva nyine hari ukuntu umuntu abona nk'igikamera
agahita agira ubwoba Gikanga. akagira ngo baramurashe kandi nyine bari kwifatira. hari igikamera kindi bagira mu ishusho umuntu witwa ajya yambara mu gatuza kimeze nk'imbunda bamwita Jacob Legacy. kizaba gihari ajya atembera nka buryo ukagira ngo arakurashe kandi arimo arifatira utuntu tw'ingenzi urumva. Donc ni azaba ari timu nziza kugira ngo abanyarwanda tubahe ibintu byiza abazaba baraho n'abandi batazaba baraho bazabibona nyuma kugira ngo azabyinjoyinge. David azaba yabirikodinze na Jacob babifashe ariko ntibaziringire kubyumva ko bizaba ari byiza na ambiance izaba ihari ubwayo azaba ari nziza cyane. kuhigerera nibyo byiza kurusha kubyumva. Kuhigerera cyane azaba ari byo byiza kuko nyine niba uri kumwe n'abantu babiri batatu murimo gusinyiza Bikira Mariya ndakubwira ukuri aramanuka akaza akabiyereka kimwe urimo kumusaba akakiguha. Yego ni ukuvuga imbere y'uko tuvuga ku buryo Bikira Mariya kuri audience udukumbuje ku bijyanye n'uko bizaba bimeze aho ngaho ku rwego rwa tekinike kuri audience ni bande mwatumiye bagize bakomeye kandi bakunda umuziki wacu n'umubyeyi Bikira Mariya. abantu bose twatumiye abatekinisiye nyine abatekinisiye abantu bose twatumiye donc twatumiye abanyarwanda bose n'abandi bakunda umubyeyi Bikira Mariya bose. Biragoye ko nakubwira ngo n'uyu cyangwa se n'uyu ariko twatumiye abantu bose. Ndavuga abari hanze abo tudasangiye ukwemera nibo nshatse kuvuga tudasangiye ukwemera. Biragoye ko umuntu twatumiye akanemera kuza nuko dusangiye ukwemera n'umuntu donc gutanga message uyisunika mu kintu cy'ikiyaga sibyo abantu bari receiving iyo message nuko barimo musangiye ukwemera mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Twatumiye donc no kuvuga ngo twitegeye kubona igihugu cyose gihari ari abapadiri bakomeye ari abasenyeri bakomeye n'igihe ngo ari abakaridinari bakomeye bita numva n'umwe tugira ubwo wenda muvuze ari abihayimana bakomeye ari abahanzi bakomeye ari bose twarabatumiye kandi abenshi tuzaba turi kumwe. Niko ndi kumva igitaramo cyanyu cy'Inyange za Mariya uno mwaka kimeze nk'ubukwe bw'Ikana. Ibintu byabereye mu bukwe bw'Ikana ntabwo nzari ibiki sibyo urumva batubwiye utuntu duke byahatari naho nyine byari byiza ariko hari divayi nini neza abantu barayikunda irashira ubwo ngubwo se ariko urumva hari ikintu urumva divayi n'umuziki birahura bihurira ku kintu kimwe they create feeling kandi urumva feeling ugize iyo kwishima yaturutse kuri divayi ari yaturutse ku muziki ari yaturutse ku yindi kintu nyine byose bikomeza kuba ari feeling. No kuvuga ngo ushobora kubura divayi ukabona umuziki ariko njya mbona bigoranye kugira ngo ubone umuziki oya ni ndabura ko umubyaza telefone nkuko yabikoze mu bukwe bw'Ikana n'ubundi. Urumva hari ukuntu umubyaza yatuma abandi babyeyi bari nko muri salle akabaha ubutumwa bakabusohoza bakagenda babusakaza ukabona divayi yabonetse. Mise mbyumva buri umubyeyi Bikira Mariya azakora igitangaza muri la concert kuko ndi kumva imeze neza nk'ubukwe bw'Ikana. Urumva no kuvuga ngo concert ya mbere twakoze kandi ibi bintu biriri abantu barasenga Imana ikabumva bagasoma umubyeyi Bikira Mariya ibintu akabikora. Hari abantu benshi barafite amadeni abaremereye babona amafaranga bishyura urumva hari abantu benshi bari bafite indwara zikomeye basenze batabaje umubyeyi Bikira Mariya muri concert yanyu yego iwan bagakira. Ni ukuvuga ngo tugushyira ahantu heza si ukuvuga ko n'abakobwa bari barabuze abagabo barababona bamwe urabazi si ukuvuga ko muri concert yacu ariho Bikira Mariya ashobora kukumvira ahubwo du providing environment nziza ku buryo ubasha kwegerana neza na Bikira Mariya ukagira umwanya wihariye wo gusenga. Twavuga ko Inyange za Mariya ni nka operating system y'umubyeyi Bikira Mariya. Ubundi nibyo nabwiye abantu uretse ariko abanyabwenge bahise babyumva ariko nibyo nageraga mbwira abantu. Okay.
perezida mbega ukuntu bizaba ari byiza rwose nzaba mpari nanjye nizere ko n'abandi nyine bari kubyumva. hari ukuboro uba wambaye nk'ibintu by'umukara urumva ubundi njye naragufashe mu mutwe ufite agaposhe k'umukara kameze neza na jire yanditseho imipromidi none nzaba zaramba ugiye wandi uzahite woneka kandi kantu ngo aho ukuri kutagira isoni hoya hara tuzabaho ukuri tuzabereka umuziki Inyange za Mariya zizaduha twereka ukuri nyine uko umuziki uri koko yego muzadusogongeza ku muziki nyamuziki doke no gutanga igisobanuro cy'umuziki nje mbambwira abantu urwego umuziki ugezeho mu gihugu cyacu tuzarupimira hariya ikitazashoboka muri konseri y'Inyange za Mariya kitazashoboka muri Assumption concert disi ya kabiri ntabwo kizaba gishoboka muri iki gihugu cy'u Rwanda nibura twategereza ikindi gihe indi myaka iri imbere ariko ikitazashoboka kiragiye kubera imbaraga twabihaye kubera byose ntabwo kizaba gishoboka pe. Perezida nyuma yenda yo ubutumwa mukora nko twabivuze bwo gufasha imbaga kwitagatifuza mu misa n'indirimbo mukora iyo mbaga mukayisanga no kuri social media mu yindi miryango cyangwa kuri periferi ndetse mugasusurutsa n'abantu mu makonseri cyane cyane kuri muzagera kuri some ejo bundi kuri Assumption nyuma yaho hazakurikiraho iki nyuma y'ira konseri nibyo byose mumaze gukora niki mwadukumbuza kizakurikiraho n'ubundi. Urakoze cyane hari igihe abantu bakora ibintu byiza kuko ndimo kubikubwira ibintu tuzakora ibyo bizaba bishoboka ku rwego rw'igihugu cyacu mu muziki. hari igihe abantu bakora ibintu byiza babivamo babatse niki kigiye gukurikira koko ariko ikiza umubyeyi Bikira Mariya aba ari kumwe natwe agakomeza akatubwiriza niki kiza cyo gukora kugira ngo ubutumwa bwe bukomeze bugere ku banyarwanda benshi ariko usanga n'ubundi ibintu dukora aba ari bimwe igitandukana urwego rwo kubikoraho ukuvuga ngo nyuma y'iki gitaramo ni kirangira donc ngo ikirenge cya nyuma kivuye Kigali azaba ari intambwe ya mbere yo gutegura ikindi gitaramo edition ya gatatu abantu azahita bitega edition ya gatatu mu bintu birenze kure ibyo bari bamaze kubona kuko n'abantu bazaza bazabona ibintu birenze ibyo muri edition ya mbere kandi nayo yari nziza no kuvuga ngo mu butumwa dukora bwa buri munsi imbaraga na bene data bavuga ngo na amavuta tuzakora aho ngaho wibaze misa tuzakorera Saint Michel izaba ari nziza cyane abantu bazataha baryohewe baruhutse wibaze noneho ni yihe ndirimbo izakurikira kugira ngo tuyishyire hanze y'abanyarwanda nyine azaba ari byiza nibyo dusanzwe dukora ariko bifite level of perfection iri hejuru cyane mukora neza nkuko ijambo ry'Imana rimeze cyane cyane Bibiliya buriya Bibiliya ntagatifu sibyo ubona ko ifite ibitabo byinshi buriya ngo buriya iyo usomye igitabo kimwe ibirimo biba biri no mu bindi byose niba ari intangiriro buriya no yimuka Misiri no mu byahishuwe niyo message irimo ni same message ariko igenda yiyactualiza bitewe n'igihe na context cyangwa na level y'imyumvire y'abantu ariko burya ni bimwe no kuvuga namwe muzadu ibyo musanzwe muduha ahubwo nuko mubijyanisha n'igihe tugezemo ikimyumvire na siyanse naho ubundi message ntabwo ihinduka nuko abantu beza no gukunda umubyeyi Bikira Mariya no kwegera Imana ariko nyine uburyo tubikoramo yego kuko biramutse bihindutse haba hari abantu mwapfunyikiye yego ntabwo tuzabihindura ahubwo tuzafata bya bindi twongere tubigarure mu buryo bwiza kuruta ubwa mbere mu buryo bujyanye n'igihe tugeze yego wow byiza cyane bizatugana ku musozo ubwo abantu bababwiye ko bagomba gukora subscribe ku Nyange za Mariya kuri platform zayo zose YouTube TikTok Facebook izishoboka zose Instagram hose na Twitter X noneho rero ubwo ni nk'iki ikindi wababwiyeho konseri zabane ku itariki 10 guhera saa 10
kandi muri ka Kigali yego guhera saa 10 amarembo azaba afunguye yego abapolisi bari kubahakiya bakabereka aho umubyeyi Bikira Mariya abategerereje yego okay noneho rero ni igiki wumva yenda nge kubera ngira umunwa muremure nagiye nkubaza ibintu byinshi igiki wumva wabwira abadukurikiye abanyarwanda n'abakristo gatolika muri rusange ngewe ntakubajije okay ndavuga ntabwo nza kuvuga nkanje Jude Tuyishime ndavuga nk'iza Inyange za Mariya no kubabwira ko famille Mipromedia no kubabwira ko tubakundira iki nuko mudufasha ubutumwa bwacu aho buba bugeze mukarenzaho abantu bakabimenya no kubabwira ko umunsi ku munsi duhora tubatekerezaho niki uyu muryango ukeneye niyo mpamvu buri gihe tuzana ibisubizo by'igikenewe ari iki niyo mpamvu dufite Assumption Concert edition ya kabiri niyo mpamvu tutahize kuya mbere no kubabwira ko tubakunda nicyo cya mbere icya kabiri no kubasaba kugira ngo ibirori twateguye ntimuzacikwe nabyo muzaze dutaramane turirimbane twishime ariko kandi tunasenge twegera umubyeyi Bikira Mariya ni byinshi cyane nababwira ariko reka tugarukire aho ubundi ibindi tuzabisubukure turi mu gitaramo ariko iyo cyanyuma nasorezaho nuko twaje kuvumbura ko Bikira Mariya ari ibyishimo n'ikuzo by'umuryango wacu yego Perezida ubwo urakoze cyane ariko mu bakurambere bawe bigeze ukomozaho ntabwo washimira by'umwihariko bagiye bashyiraho amatafari kugira ngo ukomerezeho nawe bose nigeze nkomoza ku mubyeyi ntabana ubwo ntabwo kitabira imyitozo cyane kuko urumva imyaka burya ntabwo aba ari imibare yego urumva yakoze ibintu byinshi hari igihe Imana imubwira ngo ibyo wakoze birahagije jya hariya ujye ubirebesha amaso n'abantu bagira inama gake urumva yakoze ibintu byinshi cyane ndakeka ari we muntu wahagaze imbere ya kohari cyane arimo adirija yigisha abantu sinzi ko hari n'undi muntu uzabasha kumara urabona nko mu bakinnyi hari igihe bavuga ngo Cristiano Ronaldo ngo yamaze iki gihe mu kibuga ugasanga ugiteranyije ni cyinshi cyane ngo ufashe igihe ntabana yamaze ahagaze imbere y'abaririmbyi arimo abigisha niba conductinga ushobora gusanga ari igihe ushobora guteranya kikangana n'umwaka wose sibyo yakoze ibintu byiza cyane no kuvuga ngo undi muntu w'ingenzi cyane ni Charles Niyitegeka yayoboye ko hari imyaka myinshi cyane ariko ugasanga ugiye nko kubara umurongo w'amateka ari nk'amateka y'igihugu cyacu ugiye kuyavuga hari ahantu ushyira akadomo byanze bikunze ukahatinda sibyo ngo kuvuga amateka y'Inyange za Mariya ugeze ku mugabo witwa Niyitegeka Charles nyine bisaba kuhashyira akadomo ukahatinda ukavuga ibintu byinshi urumva koko evolution cyangwa se impinduramatwara uko ko hari yagaragaraga mbere nuko igaragara ubu ngubu nango ni nk'ikiraro cyo kuva muri mu gihe cyahise tuza mu gihe no kuvuga mu gihe cy'Itegeka yabinjije mu isezerano rishya no kuvuga ameze nka Yezu bundi urumva Yezu yabaye ikiraro cyo kuva mu isezerano rya kera tujya mu isezerano rishya ubwo ntabana ameze nka Musa ameze nka Musa donc yacaga amarenga noneho agomba gukurwa n'isezerano rishya ari ryo rya Charles ugasanga noneho aje ameze nka Yesu ugasanga avanye abantu mu isezerano rya kera bajya mu isezerano rishya ariko ugasanga nyine testament zose ziruzuzanya ntabwo nzi icyo nzaba cyo icyo nzaba cyo ntikirahishurwa ariko nabagabo vraiment bashyize itafari rikomeye cyane kuri ko hari Inyange za Mariya Perezida murakoze cyane ego urakoze cyane nawe wakoze cyane kutwakira n'abakunzi ba Mipromedia mwakoze cyane kudukurikira turi kumwe uyu munsi
no muri concert ku itariki ya 10 twizeye kuzaba turi kumwe dutarima umubyeyi Bikira Mariya. uburyo bwo kugura amatike bwo wabuvuze ariko se hageze nk'umuntu ugira ukenera nk'igisobanuro runaka ashaka kugusobanuza ushobora gutanga nimero zawe kuko hashobora kugira ugira ibyo atumva neza agakenera nimero za perezida tuzanazipininga ku kiganiro. Yego ni ofete na affiche ya concert irahari ni 078 27 4 2 ukeneye kugira ikindi kintu udusobanuza feel free kabisa waduhamagara mu gitondo hari nimugoroba hari nijoro waduhamagara tukagusobanurira. Uwashaka kumugurira agakofi yakoherezaho amazina nari yababwiye ariko buri icy'ingenzi no gutera inkunga ubutumwa cyangwa se message mu byo Bikira Mariya ibindi bikaza bikurikira. Urakoze cyane Perezida. Nawe wakoze cyane.